sinabwiye ko cyo nagiye mwivuga butumwa ndabwiriza umupasiteri nkabona anjanye nkuko pastor Jide tuzana mwivuga hano tugasubira nayo tukagaruka none numva pastor arambwiye ngo Felix we uko nanje ngo mfite abahungu mungana pastor bangahe ngo batatu bari he ngo ahirya mu kanyanga nose ko batazabaza mu nzu y'Imana ngo ntibaza bakandagiramo uko ninje n'umugore twa dukomeza kuja kwikanisa ari we reveraga wenyine amavuga kwa abahungu ngo sinzi ukuntu babaye Felix uramfasha gusenga ngo nimba uko nanje nazinyweye aho wanze umusaruro tumwamona abahungu babaforode mwamukorera Imana muzobereka abahungu banyu baforode uzumubuza abire byange uzosarura kuko ni principe Imana zibura uko ibigenza kuko ico wabibye nicyo uzagira gute uzasarura kuko wankunza karamata nshuti we sinza mukozi sone zaguhasi byiza zagushira ejuru kuko wamenye izina ryanje konguza karamata nshuti we sinza gukoza isoni zaguhasi byiza zagushira ejuru kuko wamenye izina ryanje bazukanyizera yewe wa musozi muremure ubona wakora iki imbere z'Ababerusa tugakurikira yewe wa musozi muremure ubona wakora iki imbere z'Ababerusa tugakurikira ababiba barira tuzabona umusaruro wabyo niduture niba tuzabese tubonye ibyo twabize ababiba barira tuzabona umusaruro wabyo niduture niba tuzabeseka tubonye ibyo twabize. point ya kane ingingo ya kane ubwo batari bahari mwihangane ndanda wenda ku cyumweru nimugoroba nibwo nakora kasamari gatoya ariko uyu munsi ho ndahita nkomereza nanjye n'umwanya mutoya ndabwiriza nka wa wundi ntago ndi butindi impamvu ya kane no kubera ko hari igihe cyo kubiba akaba n'igihe cyo gusarura hari igihe cyo kubiba akaba n'igihe cyo niko umubwiriza yavuze ibice bitatu yaravuze ngo hari igihe cyo kuvuka bakaba n'igihe cyo gupfa umuntu azavuga afite ibishyimbo ndakomeza ntanga urugero rwo guhinga azavuga ngo kino gihe ntabwo ari igihe cyo kwera kw'ibishyimbo iki ni igihe cyo kwera kw'ibi mureke babwire kano kantu hari ibizabikemerwa nuko twatanze haleluya hari n'ibizabikemerwa kubera ko wahaye abandi bantu imyenda hari ibizabikemerwa nuko wavuze abantu neza hari n'ibizabikemerwa nuko umuntu yasenze hari ibizabikemerwa no gutanga ituro hari ibizabikemerwa no kubana n'abantu amahoro hari n'ibindi bizabikemerwa no guceceka mwavuga ngo Yemere ugomba kumenya igihe cyiza ari gihe wobiba hari igihe umuntu azamahinga akamahinga nk'ibitoki ahantu haba imbeho nyinshi kandi ibitoki mu mbeho nyinshi ntibizabyera ibitoki bizabyera ahantu haba kubushuhi ugomba kumenya turi mu iye klima iyi mbuto ngiye gutera ngiye kwitera hehe ndayitera mu wehe butaka hanyuma iki ni igihe cyo kubiba kweli hari igihe cyo kubiba akaba n'igihe cyo gusara Bibiliya yarushira avuga ngo wari igihe cyo guhoberana n'igihe kitari cyo guhoberana hari igihe cyo kuvuga amagambo menshi hakaba n'igihe umuntu agomba kuvuga amagambo menshi
icya gatanu umuntu azabiba mu ibanga ariko akazasarura abantu bose babibona ko birayavuze mu gitabo cya Matayo ibice 27 ngo haje ngo ari umuntu wabibye pastor wabibye ibintu arahinga ngo umujura araza ninjoro indirimbo irandotira araza ninjoro ngo abibamo ikindi kintu urukungu ariko mwumve principe z'Imana ukuntu zimeze ntabwo Imana yavuze ngo wowe ubibye urukungu mu murima w'abandi urukungu ntabwo ruzamera Imana yararuretse ruramera kandi yarubibye yihishe ninjoro abandi basinziriye kandi mu murima utaruwe ariko kubera ko ico umuntu ateye aco kigomba kumera Imana ireka byose birakurana kubiba rero tubiba mu ibanga ariko twaje gusarura ugasarura abantu bose babibona baho urugero rutoyi rubi hariho abantu umukobwa azasambana kihana icyaha cyo gusambana kandi agasambanira muri guest house muri lodge nta muntu uhari nta muntu umubonye nta numwitayeho akabaye kubwira ngo mumbabarire narasambanye bikarangira ariko kubera ko inda yagiyemo byarangiye ntago tuba tumenya ko yasambanye ariko iyo tubonye inda tuba tubona ko afite umusaruro w'icyo yakoze ariko icyo ni kimwe kibi ariko kandi hari n'ikindi cyiza umuntu ataje gusenga wenyine agakinga nta muntu wamubonye ariko yagera hano mu materaniro gusa tukabona afite amavuta kubera iki umuntu azabiba mu ibanga ariko gusarura umuntu azabibona ko umusaruro wabaye ngombwa ngo Yemere bivuze iki nabuze pastor arimo kwakira ngo ari abantu ngo bagize icyo bakora tutamenye batanavuze ariko nibajya gusarura tuzabibona twese gogas abo tutari kumwe kare nababwiye ngo ihame rikomeye ku isi kuruta yandi ni ihame ryitwa kubiba no gusarura niryo hame uzikora ikintu mu ibanga nta muntu ukizi cyiza cyangwa kibi ariko mu gitondo twese tukakibona umusaruro ni ikintu kigaragarira abantu bose ariko kubiba umuntu azabiba mu ibanga acecetse nta muntu ubizi nta wabibonye ariko yajya gusarura uzuca ku murima njye sinahinze ariko nagize umugisha uzuca ku murima ukazuyoberwa ni ibishyimbo bahateye ni ibigori ukazobona gusa barahahinze bwaca mu gitondo ugasanga hari utuntu twameze ukamenya ngo ni ibigori bari bateye cyangwa ni ibishyimbo bari bateye kubera iki yabibye mu ibanga yabibye tutazi ikintu kiri mu butaka ariko umusaruro uzugaragara abantu bose bakabimenya rero ndashaka kubabwira iki ibyo mukora byose mwabikora mu ibanga mwabikora ahagaragara umusaruro uzavamo uzagaragarira abantu bose mwavuga ngo Yemere haleluya bibe byiza cyangwa bibe bibi uzosarura kandi umusaruro ntuzawuhisha ntabwo uzahisha umusaruro ntibishoboka ntabwo uzahisha umusaruro wohisha gusa kubiba ariko umusaruro ntufite kuzawuhisha byanga byakunda abantu bazabona umusaruro DJ wabyishe papa wanjye wabikoze gute take this thank you yes kandi rimwe karimba twacu turimo kuri mama nanjye ndimo yanyuzeho yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose ari mfite agenda imuba yanyuzeho mbabaye angirira ibambe n'urukundo aranyomora arangiza ishuri imyenda yanjye yose nzajya ndirimba urukundo rw'umukiza wankuye mu mwijima nzajya nirata umusaraba wa Yesu wambereye izingiro wambereye wambereye
Wavuga ngo haleluya haleluya. Hallelujah. Kuri nangingo nandimo kuganira basa ntagawa. Uvuga ngo umuntu azabiba ikigori kimwe mwibanga. Hagahita haserukamo ikintu cyitwa umusigati niwo umwagi ufite ibigori bitatu hano kimwe bibiri bitatu kandi buri kigori wagifata ugasanga kiriho imihiri umwe ufite nk'ibigori ku buryo usanga ikigori gifite nk'indete nka 600 haravuyemo ikigori bivuze iki kofi bivuze ngo kubiba ni mwibanga kandi ubibye kimwe ariko umusaruro ni byinshi kandi bigaragarira abantu bose. No, icyo cyane kubwira niki nimushire muzo ndutira ijambo yavuze kanangi ubushize nararivuze. Yesu yaravuze ngo abezwa mukomeze mugire gute mwezwe abandura mukomeze mwandure. Bisobanuye iki? Birasobanura ngo abezwa ni mwezwa nzobahemba nyakubahemba abandura ni mwandure nzobahane nyakubahana. Sinshaka ko ari umuntu uzoje gehenomu atarabikoreye. Umuntu azoroge yica abantu 100 undasome ku itabe muzosha ahantu hamwe wanyweye amatabi menshi. None ukagenda none uvuga ati hano hantu yemwe hano narahavunikiye hano hantu mwamubona kujige henomo narahakoreye ni mundeke ngende ariko no mwijuru nabwo kandi tuzogenda nka cya gisambo cihanye ku munota wa nyuma carabaye imyaka na 40 ingahe kitaragize ico gikora tuzoje mwijuru twarakoze umurimo w'Imana twarabanye n'abantu neza twarakoreye Imana. Nakadete kamwe umuntu azabiba gutyo ukamusa muzamenya ngo ubuzima bwacu bwapfuye iki umunota umurahagije gukora amahitamo mabi ubuzima bwawe bugapfa burundu. Umunota umwe urahagije gufata icyemezo kibi ubuzima bwawe bukaba burapfuye. Umunota umwe urahagije gufata icyemezo cyiza ubuzima bwawe bugahita buhemboka. Apana ntabwo ari ibintu byinshi ni umunota umwe. Bino ndabyanze ntangiye bino ibi ndabiretse ntangiye bino. Mwavuga ngo amen. Satani ntababesha. Satani arababesha. Satani nibaza kuvuga ngo ari ikintu ukora mwibanga kizoguma mwibanga. Kereka ico wihanye ukamugenda ukamufata cya giti ukamushikura neza ikintu wari wateye. Ariko gusa nukireka ngo warafuriye ngo ndikizomenyekana. Imvura izogwa kizomera tuzokibona. Umunota umwe imbere yawe nitwawugereranya imyaka myinshi watubereye isabato nziza Mana uri mwiza ibihe n'ibihe. Cya gatandatu inshingano zacu ni ukubiba inshingano z'Imana ni ukumeza. Inzo inshingano pastor inshingano zacu ni ukubiba inshingano z'Imana ni ukumeza. Tacu wari ukeneye mukarumera ikomere ico gusa wari ukeneye kwari kuyitangira gusa ikintu cyakurebaga kwari gutangira karumere kuyikomeza ikaba nini kagera ku isi hose ni gahunda y'Imana. Tacu Ev.Felix ntacu nari nkeneye ngivuga butumwa ryanjye rigere hano ico nari nkeneye kwari kwemera umuhamagaro nkaza nsenga niyo mpamvu ntaza nsaba ivuga butumwa. Ikindeba ntabwo ari ugusaba ikindeba no gusoma no gutegura hanyuma ibyo nasomye Imana ikamenya aho bigomba kujya naho bigomba kwerekera. Abasaba ntabwo mvuze ko mukora nabi ariko mbabwiye ko aho twoshira imbaraga cyane si mu gusaba twoshira imbaraga mu gutegura kuko Imana nyiri bihe izi ko ico kintu wabibye naho n'abantu bagomba kukiryaho aho bagomba kukirira. Jewe ndacasaba kabisha Imana ugo umugisha papa ni byiza ntabwo ari bibi. Umugisha wacu imbaraga ibikitureba twebwe no kubiba ariko gahunda y'Imana no kumeza. None dufite n'abandi bantu rero bashaka ngo Imana imeze icyo batateye. Dufite abantu bari aho basinziriye bategereje umusaruro w'icyo batabibye. Ariko uyu muririmbyi yaravuze ngo ababibarura ngo babirira ngo bazabona umusaruro ariko babibye bagira gute batamerewe neza. Nta muntu uzukura mu mufuka ngo atanga amafaranga yiwe arimo guseka. Ntabwo ari amafaranga yasagutse. Ni amafaranga mu nyungu wari wabonye ariko agira umutima wo kuyatanga.
mbabwira ikindi, Yesu yapfuye ari umwe ariko muri abakristo ibihumbi n'ibihumbi. Kubera iki? Ni indete imwe izigwa hasi hakavamo izindi ndete nyinshi cyane. Yesu yaratwitangiye, yafashe ubuzima bwiwe. Imana yamubwira ngo njengeye kukubiba mu butaka, uzovemo uzozuke, ba Felix bakizwe na barunaka bakizwe. Niko gakiza dufite, tugafite kubera ko ari umuntu Imana yemeye kubiba. Imana yamubiba mwisi akaza gatanga ubugingo bwiwe, amara gutanga ubugingo twebwe tugakizwa. Mumbwira ikintu mushaka kugeraho muri Katari, hano ibintu bihugu bya Katari, muzasoma amakuru. Za Katari ni igihugu kidakishijwe, ariko umuntu wese uguze itike y'indege bakura pourcentage runaka. Za pourcentage runaka zikora iki? Ziragenda zigafata imfubyi n'abapfakazi babo, fasha abantu badashobotse, batishoboye, barangiza Katari gakira cyane. Twebwe abangaba biciyemo hano, bano wa Pentecost twiciyemo hano, twenda gupfa n'ubukene. Umuntu utanga amafaranga menshi yakoze igitangaza ni 100,000 by'amarundi. Kubera iki? Kandi niyo dufite, ariko muzi impamvu twarakijijwe, ariko ama principe ari ku ruhande, amahame ari ku ruhande. Ariko niba ushaka kugera kure cyane, kizwa ariko ngiremo n'amahame y'ijambo ry'Imana. Tunamone icacumi kino cacumi tuba dutanga. Abapagani n'abakristo tugihuriyeho, twese twogitanga, twogira umugisha. Umukristo wagitanze yoja mu ijuru, ariko yobona nibifatika. Umupagani wagitanze yobona nibifatika kiri ku isi nubwo atoja mu ijuru. Kubera iki? Ni ihame ry'Imana. Iyo muvuga ngo Amerika ni premier puissance, muzamubwira ngo niki? Nuko abakristo babo bamenyere gutanga icacumi, kandi atari abakristo cyane, abaturage babo. Ni ikintu bazi ngo umuntu atanze icacumi arahabwa uwo mugisha. Gutanga bijwe, niyo mpamvu biravuga ngo gutanga besha umugisha kuruta kugira gute? Ni principe. Twebwe aho ngaho twabana twabinanirwa tugatangaza haleluya 7. Twabinanirwa ngo nibasubizemo, twabinanirwa ngo nidusenge. Hari ibintu bizanwa no gusenga, hari nibizanwa no kubaha ama principe. Mwavuga ngo Yemere? Abantu umuntu akamara ijoro kunda kamwanga, hanyuma akasengera abantu ngo abantu baranyanga. Ayi wowe ntibakwanga, ni nabi yakugarukiye. Wasaruye ibyo wabibye. Kandi nta muntu wokurinda umusaruro w'icyo wabibye. Nta numwe barakubesha. Tiba gusengera ngo bikuveho. Kereka wowe wenyine ugiye ukarandura ikintu wateye ugatera ikindi kizima. Muzi imivumo tugira tutewe niki? Amahombi menshi nta principe nimwe umuntu ashaka kubahiriza. Nta principe nimwe. Principe yacu ni ukubiba, iy'Imana ni ukumeza. Mwavuga ngo Yemere? Sinaza babwira umuhungu umuvuga butumwa wambwiye bushize ngo akunda ivuga butumwa ngo yarahwereye. Huzuri kuzomva ukorera wo rikora gute? Ati ahandi Imana yose yontuma nogenda. Ndamwe ati ako uri umugabo papa. Ugira Bibiliya ngo niyo ntaragura. No, muvuga ngo Yemere? Muvuga ngo haleluya? Ndatinze cyane. Papa mwebwe wenda muri hano ndabona mutarashaka. Ugafata nkageto ufite foyer yawe ugakodesha inzu, ugahita usangamo ukagura intebe, ukagura n'ibitanda, ukavuga ati ngiye kwiberamo hano mu myaka 3 nzashaka. Ugahita usanga harimo umugore. Mwobana cyangwa uhunga. Kubera Imana izayemera ko dubanza tugatereta tukabona gushaka. Kandi uko dukeneye umugore ntije kumuzana ngo wamusanga mu nzarimo. Gahunda yo kuvugisha uzoshaka ni gahunda yawe. Imana kukubakira urugo rukazogenda neza ni gahunda y'Imana. Kuko Imana ntizoguteretera ngo nakubakire. Manuri mwiza umva mahoro umva umutuzo. Manuri mwiza Twavuga ngo Yemere? Hallelujah. Aba mama timwamubona nimba mutasizemo kubuye murasanga hadakubuye.
timugire ngo murasanga hakubuye nasanga hadakubuye kandi Imana ihari. Nimba abana banyu mutabagaburiye ngo mubuhagire baragumana umwanda Imana ihari kubera iki? Murashaka musange ubu nyine pastor usanga nkaje mu gitondo twese ntawe wahakoze tukamusanga ana makaro yahindutse irange ryahindutse agatuti kahindutse ntawe kunjiramo hano barinda kuzana bakofe ngo banze bashamburiye ngo twasanze ibintu byose byahindutse kubera iki? Imana ikunda ko dukorana na y'ibintu byabaga bikavuga ngo wabipanze gute wabipanze gutya wabibyiki nabibyiki ngiki cyaca kanzokimeza. Nabwiye umugore wanje umunsi umwe yanteye urwenya turi mu rugo bene uko nguko nari impuze ndi kuri machine ndakomeza nkora utuntu madame antera story cyane antera story ndambwa ati reka ubuyayo ndambwa ati nkora ubwo buyayo nyabona ariko twaduseka twadutera igipindi biratura shira nk'icyumweru cya mbere icyumweru cya kabiri ndazinduka nja mu mujyi bisanzwe kwirirwayo none ari muri douche umwana wanje aramukomangira arafite imyaka 4 ngo koko muri douche aramukomangira ngo mama ngurimo koga ngo uziko papa avuze ngo avuze gutema ngo rakayayo hashize amayingayo yari arikuye hehe? Iryo jambo ry'akayayo umwana wanje yari arikuye hehe? Ninje wari arivuze mu mayinga birashize. None kubera Imana yari ihari kandi ziko umwana uyu ni umwana ariko Imana ni Imana y'amahame ni Imana y'amahame icyo umuntu abibanisha azasarura. Manuri mwiza Vama Umutuzo Manuri mwiza Mama nakote kubiganira nitonze nukuntu byafashe umutima wanjye. None mureke mbabaze yemwe tuvugisha ukuri nk'abakozi b'Imana. Iyo mwamusenga mukabwira Imana ngo izobambika imyenda mutambaye ubusa mwambitse bangahe? Mureke mbagira inama kuva none nimureke iryo sengesho nimutange ko iyo mufite. Bone ufite imiguru 3 y'inkweto wongera urare mwe huduma ngo ari kirato cyashose ushaka kwambara iryo sengesho rireke tanga kirato kimwe. Tuzosengera ubwenge dusengere gwishurirwa dusengere umugore dusengere abana dusengere amasogisi n'amaribaya uwo mwanya tuzobona. Icyo umuntu abiba nicyo azagira gute azasarura niha nta yindi harero ikeneye mu aho ngaho. Tumaze gukora ubukwe kwera ubukene bwinshi twari dufite revera kwera ubukene bwinshi twari dufite nabwiye umugore ndamubwira ati sasa reka nkwereke ukuntu bazabaho neza inzara ntiyongere kukurya. Arambwira ngo se bazabigenza gute? Ndamubwira ngo gendere buriya mugabo utuye hari umusaza ugize ikibazo cyo mu mutwe wafushije abana n'umugore asa nk'ugize nka katroma ari uzozana dusangire uzozumuzana dusangire umuhereze kamambiri umuha amashati yanjye utirumbaza ukomeze bimukorere nurangiza gusongera akasengesho gato kabwira Imana ngo nuko niko dushoboye natwe uzodutunge muri ino nzu. Umunyaka 8 irashize mwana azayiga tuza turya tubayeho neza. Umugore namubwiye ati tukazusengera ibitenge tugapfukame n'umunsi n'umwe uzamufata nka 3 ubone ugore umfakaza umuhe kimwe none umuntu yaje mu rugo ishati yanjye ikenewe uyimuhe. Umuntu nubona ikoti ryanje ryo mukwira umbwire ngo uramuntu uzomuha ikoti turimuhe apa nyane gusanga umugore gutanga ishati mugafatana mu mashati uyimuhe nurangiza uceceke. Nje urimo kubabwira gutya urwo rugero rufatika mwavuga ngo yeme urugero rufatika nukuri kw'Imana kino kirato barakimpaye aya masogisi barayampaye ipatrone no gusejo bundi ishati n'umuhungu bitagaho muzaho yimpaye isaha ni mudahinza nevuye muri Amerika iyi telefone ni barayimpaye iya iPad mfite barayimpaye nabije nari nambaye barabimpaye nizo nzambara ejo barabimpaye. Ako muzi impamvu babimpaye se nanatanze ibindi kandi ukomba bwije ukuri nanatanze ibindi
ngiye kuvuga ngo ntunge imigura inkweto ibiri gutya itatu ni muri no myaka ibiri ishize uyu nguyu ejo bundi yarenda kunyica muri Kenya umuhungu yamaze arambwira ngo rero kweto ngo ni pataro urambaye muri vengura bimba namwe ati niko umutima kubwiye ngo namwe ati wandeke ipataro ugatwara ikirato kubera ko iriya pataro ni ya costume nasize ikoti nzane ipataro gusa ngo nugera mu rugo ryo hejuru iryo koti no kuko muzi nabanje kumbwira yarambwiye ngo nduna ngwereba kino kirato ndakirebe ngo nico cyonyine mfite urampa ico ngico wo hakana none nose murashaka mureke mbabwire muzotinye Imana yavuze ngo ni Imana mureke mbabwira kandi kare mureke kwikomeza turahabwa umugisha ariko njewe ndandutira turahabwa umugisha utuwanyu kubera ko twese twasangiye ariko twebwe twongema akazi ko gusiga imiryango n'urugendo avuga ngo eme no muri kadepe baduhaye amafaranga menshi muri kadepe baduherekeje neza ariko muzima baduherekeje neza twabibye kuza baduha amafaranga kuko iyo tutaza kuko mutaye twohereje mudabaga ngo Felix twagutekerera turashaka kuguha ifaranga tibishoboka mwazimbaye kubera ko naje nukubira ko abantu bategereje umusaruro ntacu babibye muzi ko turemye mu gukora nta muri Imana yararemye ngo azosambane ngo azoroge ngo azibe azoteranya abantu biriya ni ibimenyetso bigaragaza ko utakoze icyo wagombaga gukora hanyuma kwera ko turemye mu gukora ugakora ikindi kitari giteganyijwe Imana ikurema yari yakuremye kuzokora ibintu byiza kwera ko wanze kubikora tuzoguma ntacu wawe ukora ahubwo uzokora ikindi kitazagikorwa ibyiza rero ni ugukora ibyiza nudakora ibyiza tuzoguma uko nguko umeze uzosanga wakoze ibindi bitazabikorwa kuko turemye mu gukora tuwo kwicara ntacu gutya gusa ngo uricaye akakubabwira iki gahunda yacu ni ukubiba Imana ikazazana umusaruro abantu bazakora ivuga butumwa batabishaka naho n'umugabo ejo bundi aranyicaza niyo mpamvu twatuma kuvuga izo nkuru nuko zaradutangaje aranyicaza ngo Felix we nk'ibyivuga butumwa ngo nabitangiye imbere yawe ariko nabonye ngo nta musaruro wabyo ngo ndabireka none wagiye mu biki ngo ngiye nagiye mu byo gushinga amakanisa ejo bundi nsanga ku ikanisa baramwirukanye si umuvuga butumwa si n'umupastori ni umurayike kubera iki yaga yica Imana yari yamuhaye kuko umusaruro ntiyari gahunda yiwe gahunda yiwe kwari kuja mwivuga butumwa Imana ikazatanga umusaruro mwavuga ngo eme ndashaka kubabwira kimwe abanyabujumbura mwe mugabanya amazimwe n'amatiku ayo magambo urimo kuvuga azokugarukira ayo magambo urimo kuvuga azokugarukira ayo ntona amagambo abantu bakomeza kupyatura azogaruka tona umuntu w'umuhungu wakomeza gutereta ubwana bw'ubukobwa bw'abandi buto bw'imyaka 12 kereka ntuzoshake nawe uzobyara bazobikora gutyo umusaza utagikora bya bindi umwana wawe uzabikora mu maso gutyo uriri Imana yaravuze ngo ni Imana ya Abrahamu na Isaka Abrahamu yaragiye arabesha ngo Sara ni mushiki wiwe abyara Isaka ababesha ngo umugore we ni mushiki wiwe ni Imana y'amahame ayo makuru muyamenye nimushaka gukata ko karo tangira ukora ibintu byiza icyanyuma cya karindwi soza isomo ryanjye byanga byakunda tuzasarura uko byogenda kose tuzasarura bitinde bitebuke tuzasarura gahunda iguteze nakora ivuga butumwa ejo bundi mperetse kujyana mu ivuga butumwa mfite utubazo twinshi two mu rugo bisanzwe ndagenda ndarikora mutuze ndangije madame arambwira ati none se base mwivuga butumwa hari ikintu data yaba yaratanze mu murongo ndamwe ati yaragitanze bagoye amafaranga ngahe nawe 2020 by'amanyarwanda nategesheje 17 hasigara 3 none 3 harimo ishuri ry'umwana n'inzu kandi nawe kuragenda i Burundi tugomba gusigarana ifaranga 3 biragenda gute ati wowe gahunda yanje ko ari ukubiba naho gusarura byose bizokorwa tanza cette ndutira twaje hanga bimwe bitakemutse pastor ngeze ahangaha umuntu arambwira ngo ndashaka kwishura umwana wawe ishuri urinde ngo si ngombwa kumenya
nyibwira nyabuna sinkwibwiye nyabuna mbabarira umbwire nusubira ndagukupa yishura amafaranga y'ishuri na n'ubusimuzi n'ibindi bibazo byose nari mfite byarakemutse ibibazo byose naza nibaza mu mutima Imana yarabikemuye kube gahunda yanje kwari ukubiba gusarura ni gahunda y'iki Imana gahunda yo kuzana umusaruro ni Imana none abantu bari mu gukora bagononwa ukamubwira ngo umuntu araguhimye akaguhima umuntu akama kubwira principe zituma atabikora uhimye ndese haha harende ndeba umukobwa uzudufasha imirimo dasoje wo mu rugo ariko uwo mukobwa azavunika amana azabyuka mu gitondo agategura abana bakajya ku ishuri hashira umwanya twabyuka akatubwira ngo icyayi cyahiye twebwe mu kanya twaturira kuri WhatsApp tuvugana n'inshuti akabatetse ibya saa sita twavuga ngo turirambika mu masaha 8 umwanya mutoya akatubwira ngo umwana agivuye ku ishuri ngo reka ngo amwuhagire ngo amuhe igikoma tukabyuka bene uko nguko umuntu abyuse mu kagoroba ugasanga ibintu byose yabiteguye twagira ngo turaja guhunyiza twe mu ntebe ngo wahunyize ngiwe ntaryama ngo aracacanira ibishimbo akaryama saa 5 yabyutse saa 12 naho ubwo mwege banyiri urugo ko muramufasha bene kangaka kamwe kamwe 2 3 mukatuza ku kwezi tukamuhemba amafaranga ngahe ibihumbi 20 by'amanyarwanda kubera ko uwo mukobwa yemera izo mvune kandi ari umwana kimwe n'abandi nuko aziko nyuma y'ukwezi tuzamuhemba mwavuga ngo Yemere nose mureke mbabazi kumurabona rino joro twaraye Imana izaduhemba mwabaririmbye mwe muri mukuririmba mwamutekereza ko uyu muntu azatugorora azaduha ingororano apana pasiteri hano hanike mwarangiza kuririmba wenda rimwe yabitewe nuko yabyutse akababwira uko ashaka ariko muza mubitekereza mukavuga ati iyi Imana nkorera izampemba urwego rwo kubunana n'abanyabyinshi ngo mburane n'abanyaburundi ngo mburane n'abandi bantu abantu babambaza ngo Ev.Felix ngo uyu ni umurongo wahaye ngo urabona bino bintu bizavamo iki ninde utabizi nimba utazi ko bino bintu bizovamo ibindi bintu byiza aba bakora ibibi namwe nukuri ko Imana nuko utamenya ibihe disi ubwo n'ubwenge butari bwinshi ariko womenya ko umuntu azabiba none akazasarura ejo wareka gukora ibyo ngibyo urukora nimba atari byiza sibyo ntabwo ari byo nimba ibi ngibi wabona bizo kuko Imana yaravuze ngo ni Imana ya Abrahamu na Isaka nande na Yakobo kubera ikibavuze ngo Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo ni Imana ya generation iyo umuntu yakoreye Imana neza izigera ku bana ikagera no kubuzukuru iyo umuntu yakoze ibibi biza bigera ku bana ikagera no kubuzukuru umugabo bita Yateye soza yigeze gufasha Dawudi isanduku mu gihe cyo kugira abandi batambye bose bagiye bagambana hanyuma ngo Dawudi yagiye gupfa abwira umuhungu wiwe ati bari abagabo bose ndagusabye yakoresheje ijambo ngo uzabanige ngo ntiyagire no muzosigara amubwira abagabo bane ahabwa ngo Yateye nango yari ku rutonde rw'abantu bari kuzogirirwa nabi bari bagomba gupfa bari kuzomureke ngo kwera ko arakantu keza yigeze kunkorera niki wigeze kumfasha isanduku ry'Imana biya biramukije ariko aramubwira ngo nawe yari ku rutonde rw'abantu bagomba kunigwa ariko uzomureke harakantu keza yigeze kubiba ngovuga ngo Yemere ni abakora ibibi ni mureke ndabinginze kuko imbabazi z'Imana abakora ibibi ni mureke disi ni mureke abagabo babiri bagiye gukoshanya manyane ngo avugira hejuru cyane avugira hejuru ngo mugenzi we aramubwira kuko nkuko twadukoshanye ngiye na Butros mwavuga ngo Yemere muri hano ngiye gusoza nkuko twadukoshanye na Butros ngiye nkamavugira hejuru ngatongana ngo umugabo mugenzi we kubera ukuntu yari afite amahoro menshi yamamubwira ngo tuza wa nyanja kuko yari yatonganira hejuru kandi babakoshanye abone yavuze amagambo menshi batari si ngombwa tuza wanya none nanje mwe mwamukora ibintu
mutuze mwanyanja nimureke sinabwiye ko cyabundi nagiye mwivuga butumwa ndabwiriza mu pastor nkabona anjanye nkuko pastor Jide tuzana mwivuga hano tugasubira nayo tukagaruka none numva pastor aramwe ngo Felix we uko nanje ngo mfite abahungu mungana pastor bangahe ngo batatu bari he ngo hirya mu Kanyanga nose ko batazabaza mu nzu y'Imana undi baza bakandagiramo uko ninje n'umugore twadukomeza kuja kwikanisa ari we reveraga wenyine amavuga kwa abahungu ngo sinzi ukuntu babaye Felix uramfasha gusenga muri mbara uko nanje nazinyweye aho wanze umusaruro tumwamona abahungu babaforode mwamukorera Imana muzobereka abahungu banyu baforode uzumubuza abire byange uzosarura kuko ni principe Imana zibura uko ibigenza kuko ico wabibye nicyo uzagira gute uzasarura twebwe umuntu azamafata hariho gukorera Imana akabitora gutyo akamabyanga akamatora uburozi wabuze ikindi wotora none dufite nandi barozi none batakiroga umuntu umwe basikiye umubwira ngo waroze runaka ngo yaye umanze mu babumbire hamwe akabaroga muri itsinda tibage kuba ngo amaroga umuntu umwe ku giti ciwe hari ababirenze akashaka ngo baroge babaye akagugu nyine ni bangahe ni barindwi no bakurogera akubera ni umuntu umwe gutya yarabirenze yo ni principe ikomeye cyane mwamona umwana wakuze abona se na nyina baba mu ntambara zidashira azagira ngo niko bazabubaka urugo ntabwo ari uko nguko nuko ari imbuto mbi yameze mwanyu ako si urugo rwubakikwa umwana wakuze abona nyina azasuzugura se azagira ngo niko kuba umugore mwiza ni nyoko wabibye nabi ariko siko ingo bazazubaka abagore bazabubaha abagabo kuko wankunze akaramata nshuti we sinza Kozi isoni zaguhazi byiza zagushira hejuru kuko wamenye izina ryanje Konguze akaramata nshuti we sinza gukoza isoni zaguhazi byiza zagushira hejuru kuko wamenye izina ryanje bazukanye bimeze neza Yesu nampamagara kamwe ngofere ngo ngwino nkubwire papa wanje wihangana intambara zose ABCD wakoze ivuga butumwa neza umuryango wanje umeze neza nimuze mwinjiye mu rugo rwa data bizaba ari byiza cyane akana abandi Yesu azabwira ati yewe waramemukiye siwo masisho nari nguteze mu wanyene dibuwe nari nzi ko kubibujumbura kwawe zambere umugabo mwiza ariko imbuto wabibye ntabwo nazinezerewe dore jana Zimbuto wabibye none abantu rero iyo umuntu arimo kubiba asa nkuwawuhoha kandi kiza kikwereka ko mureke bagwira ukuntu kubiba bigira agaciro uzofata ibishimbo ubitera ahantu heza ufate n'ibindi bimwe gusa wamupfa kuzaraza hahandi uzosanga byarameze dufite abakristo bamwe nk'ibishimbo byameze zo kwicukiro gusa nuvuga ngo ntibafite abantu babareze tubafite iyo ni bakimeze tubafite abantu babareze tubafite abantu babarebereye abantu bari bazi ko babajugunye bamamera ko dushimbo two kwicukira gusa badafite umuntu uzusara ko turahari twarameze banamera bicucitse urugomo gusa nk'abanyabujumbura mwe ndabinginze kubw'imbabazi z'Imana nanjye ndimo kuganira nimutangire gahunda yo kubiba mureke inzangano n'amacakubiri tunose mureke mabwira kandi nubwo mwikanisa ukaricamo
kereka usenge biragusaba ibintu bibiri: gusenga no kwihana aho wavuye. Nutabikora bizokomera rizocikamo. Ni automatique. Icyo ntimugisengere. Icyo ntimugisengere. Pastor, ni urugero. Nimba arantu gutyo wakubise ukaba utaratunganyije neza, rirere neza uzoza umenya ngo rizocikiramo hariya. Ni Imana yabikoze. Imana yarabiremye, yarabikoze. Nutuka umuntu ubizi neza terike. Iyo usebeje umuntu ukamubeshera ikinyoma atakoze, Imana izahagurutse igifu kikagusebza ku munsi w'amateka ukozohanangwa na ca gifu. Iyo ni principe. Nusebye umuntu ikintu atakoze, Imana izahagurutse igifu nawe. Igifu kikabadukana ikinyoma, kikagukubitaho ikinyoma kikagufata. Kandi watuswe n'igifu waratukanye ufite ubwenge. Mwavuga ngo amen. Amakuru atega ihamye uzuyatinya tukazupfa kuyavuga. Nuyavuga nkaho ari wowe wabikoze, ndakubwiza ukuri ayo makuru azakugira impact. Mutinye kubiba. Icyo umuntu abiba ncazagira gute? Azasarura. Abantu niba bitinye niba byubahe. Ni principe nabwo ngo niryo hame rikomeye ku isi. Nuvuga abantu neza gusa ushaka kumenyere. Ndutira yaravuze ajambo yavuze turi muri Kenya, aravuga ngo tufite ikibazo cy'abantu batwanze barabitubwira, ngo dufite n'abandi bantu badukunda ariko babicecetse. Ushaka kuba rumsha amajwi y'abantu gusaba kwanga, ariko hari n'abantu bagukunda gusa nuko batazabikubwira. Abafite amukunda abandi muze mubibabwira. Nimba ari umuntu ukunda muno mu ikanisa ubimubwire mu izina rya Yesu. Kubera iki? Afite ikinyoma, amazimensi afite ikinyoma cy'abantu bamubwiye gusa ko bamwanga, azatekereza ko nta bantu bamukunda. Hari abantu bagukunda barahari. Niba bikubwire mu izina rya Yesu. Sose ijambo rya nyuma: gusenga bizabihindura umuntu wasenze mu ishusho y'uwazasenga. Gusenga bizabihindura umuntu wasenze mu ishusho y'uwazasenga. Urukundo ruzaruhindura umuntu wakunze mu ishusho y'uwamukunze. Imirimo myiza izahindura umuntu wayikoze mu ishusho y'uwayimutumye. Esko birumvikanye? Njyewe Felix ni nsenga, nzohinduka mu ishusho y'uwo naza nsenga. Gusenga bizabihindura umuntu wasenze mu ishusho y'uwaza senga. Kuririmba bizabihindura umuntu waririmbye mu ishusho y'uwaza aririmbira. None kubera ki pastor, kubera ko abantu barimo gukora ibintu ntibihinduke. Njyewe Felix ngakora ibintu ntibimindure na gato. Ninde muntu wahinze uzukenda avuza induru, agenda avuza induru ngwinzarira mwishe. Arategereje kuko harimo akantu kitwa kwihangana. Ukihangana ibintu bikamera kandi ukazasarura. Niko ntuze yavuze. Niko Obama yavuze. Obama yaravuze ngo umuntu ushaka umusaruro w'amezi 3 ngo azohinga amashu. Nyuma y'amezi 3 aba yeze. Umuntu nashaka umusaruro w'imyaka 10 ngo azahinga igiti cy'umwembe. Ngo ariko nimushaka umusaruro wa burundu ngo uzigisha abana bawe. Nimushaka umusaruro w'amezi 3 uzohinge shu. N'amezi 3 zikaba zireze. Nimushaka umusaruro w'imyaka 10 uzotera igiti cy'umwembe. Ariko nimushaka umusaruro wa burundu uzite ku muryango wawe. Kubera ko abana bazagutunga mu gihe nawe utakibasha gukora. Mwavuga ngo Yemere. Bwana Yesu asifiwe. Biroroshe cyane kubatahura. Nogera mu rugo nose wombwira ngo umwana ndasoje pastor. Umwana yogira se na nyina bataragera n'agataramo ku munsi umwe mu gitaramo cyane injoro akamara imyaka 10 azagira ngo abantu bose baza baryama. Hari urundi rugo abana bagira programme yo guhagarikira. Hanyuma ico cyana cyakuze gutyo kitazagihagarikira bakagikubita amaterano no gutya mwikaniza. Kizagihohotera koze ibyo cyavuze. Atandukanye n'umwana wakuze mwawo ari kubona bahagarikiye nyina kamwe ngo uzuvuga gutya baza basenga gutya muze dufukame twese. Mwavuga ngo Yemere? No kwereka ushaka umusaruro aho mutabibye. Kwereka abantu bashaka amafaranga menshi batazabayatanga. Nimba abantu basengeye amafaranga kuri Kofi afite amafaranga. Kofi umuntu afite amafaranga. Akora abantu baganira ari mwumve ngiye gusoza. Narambiranye cyane.
iyo abantu bafite amafaranga kofe iyo ufite amafaranga nk'uko uyafite Imana iziti yoherezaho abakene bagatangira kukubwira ngo kofi ngo twatugiye kuburara ngo aduhe uvemire warangiza ugatangira kuvuza induru ngo ntayugira Imana izitangara kandi ariyo yaguhaye uko abantu bose bagize amafaranga Imana izibwira abakene ngo nta mafaranga mfite ayo nari mfite nayahaye kofi mwogera kwa kofi babwira ukuntu ubuzima bumeze iyo mutari kumwe n'abanyonzi ari gutwara igare atwara igare azagenda n'abandi banyonzi nk'icumi bwaca mu gitondo we kubera management ukaguramo ka moto none tuvuga ko usize babanyonzi mwabanaga 9 wowe twaye moto ya moto bwaca mu gitondo ikakubyarira akamodoka kuvuga ngo uzogume hahandi mu modoka biragusaba ngo uzuca kuri abamotari ubahe 1000 nugera kuri babanyonzi ubahe 500 babanyonzi bazakomeza kuvuga ngo manu shimwe kwa Felix moto Felix shimwe kandi ya moto yavuyemo imodoka ariko iyo wirase kuba motari tubitwareho neza abamotari bazavuga ngo umuntu twara abana kandi yabanje kuba umunyonzi agira moto none afite imodoka none asigaye yiyemera barangiza bakakwihorera iyo ugize ibyago ya modoka yawe kagonga warangiza ugasubira kuri moto abamotari ntibaza bakwihanganira baza bakwaraza ngo usubire mu banyonzi wasubira mu banyonzi abanyonzi nubundi wavuye hano urahadusiga uragenda uzamuka ntaco watumariye bagashaka kundu rya gare ryawe ritobora amapine bagashaka kubaho nta n'igare ufite ubuzima bwiza rero intambwe yose Imana izakugezaho uzakomeza utonyangiriza abandi bantu wasise mwavuga ngo yeme uzakomeza ugire gute utonyangiriza abantu wagize gute wasise ciya bugufi utuze nimba ari amafaranga ukomeza ubayeho dukeye nimba ari imyambaro ukomeza ubagirire neza Yesu nawe azakugirira neza ico umuntu ayiba nico azasarura muna mabonane umuntu azamafata abana biwakarya barategereje ngo abana bi bazabagaburira umuntu wareze abana b'imfubyi ntugira ngo muzomera kimwe umuntu wafashije abantu ntugira ngo muzomera kimwe umuntu wasenze cyane ntugira ngo muzomera kimwe umuntu uzi kubana n'abantu neza ntugira ngo muzomera kimwe kofi hangane mutange mutuma mwumva kofi mu imvugo ya kofi wihangane bivuge gutya pa imeze nko guhohotera cyane kubera ko batazabikata kubera ko mutazamo murambirwa uko afite indi kote foro iruta ukunguka azakomeza kwivugira ndababwiza ukuri nta muntu wovuga gutya ngo areke gushira impamvu ko fata azashira hari indi kote foro agira iruta bino muzamubona ababakora ibyiza ni mu bikomeze abakora ibibi ni mureke bizabagarukira abakora ibyiza ni mu bikomeze muzabona umusaruro wabyo abakora ibibi ni murekere bizabagarukira niba ugarukira uzabwira abantu ngo bagusengere bidakunda izo ntambara waraziteye biragoye Mwami Yesu ndagushimiye ubw'icubahiro cyawe n'imbaraga ugira imbaraga z'Imana Nibzagaciro duhamya bukenda ndashima hari abantu satani yariganyije bamuzima bwo kubiba imbuto mbi gusa zabagiraho ingaruka kaose yagushimiye Imana byanga byakunda tuzabona umusaruro byanga byakunda tuzabona umusaruro byanga byakunda Mahaguruke dusenga babishoboye n'indangiza nziza gusoza mahaguruke dusenga babishoboye usenga ubwira Imana ngo Mana iki nabibye ukimureho utangira urugendo rwo kuba ibintu byiza uzasarura wisengere ubwira Imana ngo Mana iki giterane cya none ndagusabye imbaraga zo kuba ibintu byiza nzabona umusaruro wabyo akaba n'ibindi wabibye ushaka umusaruro wabyo ubwira Umwami Yesu ko wifuza umusaruro w'ibyiza wabibye
Mana ya Isiraheli we uhamya ndashima n'iby'agaciro uhamya ndashima n'iby'agaciro iby'agaciro kumugira uhamya twazamurika twavuga haleluya haleluya babwira kandi timwamwana uku nguko hafi ya twese abantu bakomotse muri Kongo twagiye tugira basogokuru bagiye bashaka abagore babiri batatu bane abagore babiri abagore batatu si uko byagiye bigenda arana amaraso y'ubusambanyi muzayikureho n'amaraso y'ubusambanyi akubamo kuko nta muntu ugomba gushaka abagore babiri uzabyikureho ubwira Imana ngo ngewe ndi cyari mwegisha yewe wenda pastor ntanga urugero mu aho tuvuka nimba ndi umunyabyinshi none uyu muntu w'umunyabyinshi baza banyitirira yavukaga ari kinege hari undi muntu bavukana none uwo muntu yabaye ikiwi mu mwuka rero birashoboka bizashoboka ko uvuka na murumuna wanjye turi abanyabyinshi ariko mu mwuka hakabamo ikindi kinyejana ciza indi generation nziza itari abanyabyinshi ariko iri mu mwuka w'Imana ugatangira ibintu bisha ukaza ukora ikintu nk'umuntu wawe kibikira abana ukaza ukora ikintu nk'aho kibikira umugore ejo twagiye gusenga ahantu dusanga umugabo yaryamanye n'umugore utari uwe hanyuma umugore abikora inshuro nyinshi turimo gusenga baba ngo uno mwuka wo kuryamana n'abagore ngo wazanwe n'umugabo umugabo yabikoze rimwe umugore abikora imyaka myinshi byagenze gute uno mwuka wo kumeza gukora wazanwe n'uno mugabo kuko yabikoze mu rugo yarabikoze hanze uno mwuka urinjira umugore abikora kenshi icyo umuntu abiba nicyo azasarura mwavuga ngo amen ababyeyi mama ntabwo ari mwebwe muzamuroga gusa n'abagabo baza baroga n'abahungu batoya n'abakobwa kuroga uwo mwuka w'uburozi ukaza ku bana batoya umwana wa muto akazanga kumushaka ngo nyina n'uwo murozi kubera iki hari ikindi kintu cyiza umuntu yakora si cyo cyaha gusa no kubesha n'amatiku n'inzangano mwikanisa abantu bagakubitana amakike turi abapasitori kubera iki uku karumeri itandukanye he n'agape si umurimo w'Imana Satani yamara kuturiganya tugashaka ingingo ngo ikarisa ryacu rigira no murongo uwo utari wo muri Bibiliya kwiyegereza abashitsi murakaze bene data n'Imana bamugisha hamwe natwe iyo mwamo bivuga tubivugire rimwe kofi ubivuge nanje mivuge murakaze bene data n'Imana iduha umugisha hamwe namwe amen uko ntitubihuje aho avuga ngo natwe je nkavuga ngo namwe ama doctrine gusa sanzwe ariko icyo masaba yiki ndabasaba kugira ngo umenye ko biburi uzobisanga ibyiza rero ko ibyiza ibingibi bireke amafaranga watanga ndareba kwikariza mu mutanga amafaranga nuko uzatanga ugono abura ngo none wowe bireke niba wayatangiye isozo Yesu sange kuguru kwetu ibikorwa mwamukora aha ngaha byose Yesu azobagirira neza irivuga ngo tuko twaje makofi ntimwiko mutwinginga ngo duhenda he Imana izaduhenda Yesu ndagushimiye Amen titasime iby'agaciro kumugira duhamya ashima iby'agaciro iby'agaciro kumugira duhamya ndashima Kumugira
Kasa. abanyabugenda N'iby'agaciro kumubwira n'uwo by'urwego ashima iby'agaciro kini hasi na zaye kumubwira